Yesu ashimwe bene data. Amen. Tugeze mu mwanya mwiza rero kumva ijambo ry'Imana. Uyu ni umwanya mwiza, ni umwanya dukunda. Kubera ko ijambo ry'Imana turarikunda. Ijambo ry'Imana ni ibyo kurya, ijambo ry'Imana ni ryo rituyobora. Ijambo ry'Imana ni ngombwa. Ni ngombwa cyane. Tugeze mu mwanya mwiza rero wo kuryumva. Nk'uko Imana yari impaye. Njya nkunda Bibiliya cyane kuyisoma kandi njya nkunda no kuyisomera abandi kugira ngo tuyiganireho ari nazo nshingano zacu kuvuga ubutumwa bwiza nk'uko tubukura hano muri Bibiliya kugusangiza abandi no gushishikariza abantu kugira ngo twemere tuyoborwe n'ijambo ry'Imana. Iki ijambo ry'Imana ridusaba twemere tugikore kuko nibyo byiza nibyo bitubereye cyane mu gihe nk'iki dukeneye kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Mbere rero yuko dusoma inkuru imwe hano muri Bibiliya reka tubanze dusenga Imana. Mana turagushimye kuko uri Imana nziza, uri Imana ikomeye, Imana ibera hose icyarimwe, Imana ishobora byose, Imana izi byose, Imana idukunda urukundo rwinshi, Imana iturinda, Imana iturengera, Imana itabara, Imana itarobanura ku butoni. Mana uri nziza, Mana uri nkuru. Aka kanya turanezerewe rero kuko turi mu nzu yawe, tunejejwe n'ibyiza byinshi biba byahabereye. Mana udushyikirije ku mwanya mwiza rero kumva ijambo ryawe, ndinyize cyane kugira ngo imitima yacu Mana uyireherezeho, twese tugutumbire twumve icyo ushaka kutubwira muri uyu mwanya, kandi ijambo ryawe ritugirire umumaro, ijambo ryawe ritwigishe, ijambo ryawe riduteze indi ntambwe, ijambo ryawe rituyobore kubera ko ijambo ryawe niko kuri. Urakoze rero Mana, bana nanjye muri uyu mwanya mwiza wo kugabura ibyawe. Mana ntaba ari njyewe ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro. Njyewe nciye bugufi nkubere igikoresho, nawe ukore kuri Imana, kandi uyu munsi nitwumva ijwi ryawe Mwami, uturinde kwinangira imitima, ahubwo dukore ubushake bwawe, ahubwo dukore ijambo ry'Imana ridusaba kugira ngo dukomeze kuguhesha icyubahiro muri byose. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye gusoma rero ijambo ry'Imana nk'uko narihawe. Ni ijambo dusanzwe tuzi ariko nyine nk'uko nkunda kubivuga, niyo rigarutse riba rizanye izindi ntungabugingo, niyo rije turanyurwa tukaryakira twishimye, rikongera rikagira aho ridukura naho ridushyitsa. Ijambo ry'Imana tugiye gusomerwa mu by'ukuri urasanga wari usanzwe urizi ariko ndasaba kugira ngo rikuryohere, ijambo ry'Imana rikuryohere, uryakire wishimye kandi rigire icyo ritwigisha. Imana ishimwe. Turasoma mu Baroma igice ni cya 8, turahera ku murongo wa 31. Tugende turangize icyo gice cya 8, ni ukuvuga turageza ku murongo wa 39. Abaroma igice cya 8 duhereye ku murongo wa 31, tugere ku murongo wa 39. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo ubw'Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ni nde? Ijambo ryiza cyane. None ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubw'Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ni nde? Mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izabura ite kumuduhana n'ibindi byose? Ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana kandi ariyo izitsindishiriza. Ninde uzaziciraho iteka? Ni Kristo Yesu kandi ari we wazipfiriye ndetse akaba yarazutse ari iburyo bw'Imana adusabira. Ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba cyangwa ni ibyago cyangwa ni ukurenganywa cyangwa ni inzara cyangwa ni ukwambara ubusa cyangwa ni ukuba mu kaga cyangwa ni inkota? Nk'uko byanditswe ngo turicwa umunsi ukira bakuduhora, twahwanijwe n'intama z'imbagwa. Oya,
ahubwo muri ibyo byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze kuko menye neza yuko naho rwa urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abategeka cyangwa ibiriho cyangwa ibizaba cyangwa abafite ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'ikigepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Iri ni ijambo ryiza, ni ijambo ryubaka abakristo abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Iri ni ijambo ridukomeza. Nzanye ijambo ribakomeza bene data, nzanye ijambo ribubaka ryo gukomera mu byo mwemeye, byo gushikama mu byo mwizeye, byo kunamba kuri Kristo. Ijambo ridusaba gukomera mu byo twemeye. Imana itugirire neza. Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ni nde? Ntawe. Ntawe kuko iyo Imana iri mu ruhande rwawe ubukomeye. Iyo Imana ikurangaje imbere ubukomeye. Ntacyagukanga, ntacyakunyeganyeza, ntacyagushobora. Kubera kuri hamwe n'Imana ishobora byose. Bene data, mukomere. Mukomere mu mwami Yesu Kristo, mukomere mushikame kubera ko Yesu arashoboye. Yesu arashoboye. Yesu ni umugaba w'ingabo. Yesu ni uturwanirira. Nukuvuga ngo ibyagaragara nk'ababisha, ibyagaragara nk'ibiturwanya, ntabwo byabura. Ntabwo byabura. Turi mu isi dufashe igihe mu ntambara. Ariko ijambo nkuzaniye mwene data kuri uyu munsi ni ukuvuga ngo komera ushikame. Kubera ko ntabwo uri wenyine. Uri kumwe n'umugabo ukomeye Yesu Kristo. Uri kumwe n'umwami w'abami. Uri kumwe n'Imana ikomeye. Imana ibera hose icyarimwe. Imana itarobanura ku butoni. Imana itumva amabwire. Imana itarya ruswa. Imana y'ukuri. Imana yacu ishimwe cyane. None ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubu maze kumva ko uri kumwe n'Imana ikomeye, uri kumwe n'umugaba w'ingabo, uri kumwe n'ukurwanirira. None ubwo maze kubyumva. Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ni nde? Ahantu ngiye gusoma ndahakunda cyane. Harankomeza. Uyu murongo ndawukunda kandi nguha agaciro. Ngo mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izabura ite kumuduhana n'ibindi byose? Aha ndahakunda cyane. Bene data, icyari gikomereye Imana ni ugutanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo. Ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye. Nawe nubitekereza neza, ukabishyiraho umutima ukabitekereza, urasanga byari bikomeye gutanga Yesu w'ikinege. Ntabwo byari byoroshye. Ariko niba Imana yarabyemeye, ikemera kumuduha ngo adupfire, Yesu Kristo, Imana ikemera kumurekura. Nukuvuga ngo niba yaratanze Yesu, ari we wari uhenze mu maso yayo, nukuvuga ngo nta kindi itaduha. Imana ishimwe. Nta kindi kiruta Yesu imbere y'Imana. Ntacyo. Nukuvuga ngo nta kindi itadukorera. Aho rero ndahakunda cyane. Niba yaremeye gutanga Yesu, ibindi biroroshye. Imana ishimwe. Ninde uzarenganya intore z'Imana? Bene data, nazanye ijambo ryo kubakomeza. Mukomere mu byo mwemeye. Mushikame kuri Yesu. Nubwo ibiregwa ari byinshi, nubwo ibibarwanya ari byinshi, nubwo ibibaca intege ari byinshi, ariko bene data mukomere kuri Yesu. Ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana kandi ariyo izitsindishiriza. Nawe wumve. Ninde warega intore z'Imana?
Imana itugire neza. Ngo ninde uzakira, ninde uzazikira witeka? Ni Kristo Yesu kandi ari we wazipfiriye. Imana idusobanurire. Ngo ndetse akaba yarazutse ari iburyo bw'Imana adusabira iryo jambo. Adusabira. Bene data, Satani ngo ni umurezi. Ahora ajya kurega. Ngo dore babandi bitirirwa izina ryawe. Ngo dore babandi bita abakozi bawe. Ngo dore babandi ngo bavuga ngo barakwemeye. Ngo ngaho reba. Akajya kurega. Ariko nta burenganzira afite bwo kurega intore z'Imana. Mwene data, upfa kuba uri intore y'Imana. Upfa kuba waremeye Yesu. Nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Satani nta ruhare agufiteho. Yesu yarakubuze. Yesu yaragukoye. Yaguciye nk'imanzi mu biganza. Satani nta ruhare afite bwo kujya kukurega. Kubera ko ahita atsindwa. Yesu ahita yerekana. Akwerekana mu kiganza cye yaguciye nk'imanzi. Akavuga ati wowe n'uwanjye. Satani genda. Uwo nta ruhare ufiteho. Namuguze amaraso yanjye y'igiciro ku musaraba. Satani genda. Akagenda mwaye. Imana idufashe. Bene data nje kubakomeza. Twahisemo neza. Bintu duhagazemo ni byiza. Ni iby'agaciro. Yesu ari iburyo bw'Imana ngo adusabira. Satani ntakabakange. Ntakabatera ubwoba. Dufite umuvugizi. Imana yacu ishimwe ngo aradusabira. Ngo ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Ninde? Ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo bene data? Ninde? Ntawe. Satani aragerageza. Arara amajoro. Ntabwo aba atagize. Inama z'abadayimoni. Migambi mibi. Nibyo ahoramo. Niko akazi ke. Ariko Yesu yaratsinze. Imana ishimwe. Yesu yaratsinze. Satani aba yagerageje. Agashaka ibintu byose byadutandukanye n'urukundo rwa Kristo. Agahora biduteza. Ariko agafata ubusa. Kubera ko nta kintu cyadutandukanye n'urukundo rwa Kristo twamenye. Imana itugirire neza. Ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Ngo mbese ni amakuba. Bimwe nakubwiye nyine Satani aduteza, akaduteza amakuba, ibibazo. Ngo cyangwa ni ibyago. Agateza abantu ibyago. Abantu bakarwara, abantu bagapfusha, abantu bagasonza, abantu bagahura n'ingorane. Satani agateza ibibazo. Abantu bakaryana, abantu bagashwana. Satani agateza ibibazo. Kuko niko akazi ke. Ibi byose mubona bitubuza amahoro. Satani ntako batagize ngo adukure kuri Kristo. Ariko ntabwo azabishobora mu izina rya Yesu. Imana yacu tugire neza. Ngo cyangwa ni ukurenganywa. Abantu bakarengana bazira ubusa kandi baremeye Kristo. Imana idufashe cyane. Ngo cyangwa ni inzara. Abantu bagasonza. Ngo cyangwa ni ukwambara ubusa. Ngo cyangwa ni ukuba mu kaga. Ngo cyangwa ni inkota. Ibyo byose Satani ateza abantu. Satani ateza ubwoko bw'Imana. Ararahira ubusa. Yesu yaduciye nk'imanzi mu biganza. Turabe. Nubwo Satani ntako aba atagize. Ariko abamaze kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Muhumure. Muhumure, turashinganye. Yesu arakomeye. Imana itugirire neza. Ngo cyangwa ni inkota. Satani yaje kwica no kurimbura. Nicyo cyamuzanye. Ni umugome. Satani ni umugome. Ashaka kubabaza abantu iteka. Kubahoza mu kaga, mu byago, mu ntambara, mu marira. Ako ni akazi ka Satani. Nicyo akora. Guteza isakaga. Kuyibuza amahoro. Satani ni umugome. Satani ni umugome. Arwanya abantu b'Imana. Arwanya ubwoko bw'Imana. Ariko muhumure bene data. Nta kizadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Amen.
Imana yacu ishimwe. Yesu arakomeye. Yesu aradukunda. Yesu atwitayeho bene data. Ntimucike intege. Satani ntawaca intege. Satani ntababeshye. Oya. Arakora ibikorwa bibi. Arica, ararimbura. Nicyo cyamuzanye n'umugome. Ariko mushikame ku rukundo rwa Kristo bene data. Tubihagararemo neza. Imana itugire neza. Ngo nkuko byanditswe ngo turicwa umunsi ukira bakuduhora ngo twahange n'intama zimbagwa. Imana itugirire neza. Ibi ni Pawulo wabyandikaga bari mu gihe cy'akarengane bene data. Kuva na kera akarengane kahozeho. Koko bw'Imana bwaratotejwe, koko bw'Imana bwararenganijwe, baba baricwaga, bahoraga bazerera bahunga, babatoteza, ariko bakavuga ngo nubwo bimeze bityo, Kristo twaramumenye, nta kizadutandukanya n'urukundo rwe, bamwe bagapfa abandi bagasigara, bagakomeza bakamamaza ubutumwa bwiza, ntibacike intege, ntibabivemo. Imana idufashe cyane, natwe tubirambemo, tubigumemo. Yesu aradukunda. Ku murongo wa 37, amaze kuvuga ibyo byose, amakuba se, ibyago se, kwambara ubusa, gusonza, gutotezwa, kwicwa, inkota, aravuga ati, oya, oya, nukuvuga ngo nta na kimwe cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Aravuga ngo oya, ahubwo muri ibyo byose, turushishwa ho kunesha n'uwadukunze. Nubwo ibyo biba, bantu bakajya mu ngorane, bantu bakajya mu bibazo, ariko dufite uwanesheje, ari nawe utuneshereza, ari nawe udushoboza bene data. Yesu niwe udushoboza kubihagararamo, kubigumamo. Uyu munsi nakuzaniye ijambo rivuga ngo guma muri Yesu neza. Nta na kimwe kizadutandukanya n'urukundo rwa Kristo, ntacyo. Intambara uko zaza kose, ibyo rezo, isi kagenda igata umutwe, bashakashatsi bakarara bataryamye, abantu bakagira ibibazo, ibyo byose ntabwo byadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Ntabwo bishoboka. Imana itugirire neza. Ngo kuko menye neza yuko naho rwaba urupfu nirwo rubi, nirwo bahereyeho. Naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo, cyangwa abamarayika, cyangwa abategeka, cyangwa ibiriho, cyangwa ibizaba, cyangwa abafite ubushobozi, cyangwa uburebure bw'igihagararo, cyangwa uburebure bw'ikigepfu, cyangwa ikindi cyaremwe cyose, bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Nta na kimwe cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Nta na kimwe cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Urw'Imana yadukunze ikarutugaragariza muri Yesu Kristo. Nta kizadutandukanya narwo. Imana itugire neza. Naho rwaba urupfu, Yesu yaruhinduye irembo ryo kujya mu ijuru. Kuko mbere Satani yari yararugize iturufu. Urupfu Satani yari yararugize iturufu. Abantu bapfa akagenda akabafungiranira ahantu akahakontorora. Niba wari ufite imfunguzo zaho, bose yarabarundanyije. Abubahaga Imana n'abatarayihubaga, bose yarabafungiranye ahantu. Ariko Yesu amaze gupfa ku musaraba, amaze gutanga ikiguzi cy'amaraso ye, yahise agenda ikuzimu. Satani amwambura imfunguzo arwana nawe aramutsinda, amwaka imfunguzo z'urupfu, amwaka imfunguzo z'ikuzimu, akingurira bera bavayo, urupfu aruhindura irembo. Nukuvuga ngo naho rwaba urupfu, nta kizadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Imana ishimwe. Satani yari yararugize iturufu, urupfu. Yari yararugize igikangisho, yari yararukoresheje atera ubwoba, yari yarishyizeho cyane yumva akomeye muri icyo gihe cye. Ariko ngo akagabo gahimba kandi kataraza.
Yesu aje amwereka imbaraga. Imbaraga z'imirizindi. Yesu aje aramukandagira. Amuhaka imfunguzo z'urupfu na kuzimu. Aruhindura irembo. Nitujyana mu ijuru. Ubwo ni ukuvuga ngo naho urwaba urupfu nta kizadutandukanya n'urukundo rw'Imana yerekaniye muri Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Imana ishimwe. Ijambo ni ryo Imana yampaye umunsi bene data ngo mbabwire ngo nta kintu na kimwe kigomba kugutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ubwo turi mu ruhande rw'Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu yabande nawe nawe Satani yaratsinzwe ubwo yibwiraga ko kumusaraba birangiye ubwo yibwiraga ko ngo noneho ngo agiye gufata ubutware bwose ngo Yesu arapfuye ahubwo niho yaboneye akaga kubera ko ngo Yesu yaravuga kumusaraba ngo birarangiye mvuga ko Satani kari gashobotse. Imana ishimwe. Imana itugire neza bene data dushikame muri Yesu tugume tumukunde tugume tumukorere tugume tumukurikire kuko nta kizadutandukanya nawe. Tubonye ko ntacyo muri iyi si tugihumeka nta kizadutandukanya n'urukundo rw'Imana naho rwaba urupfu tuzarucamo tujye mu ijuru. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Iri jambo ribaryohere. Iri jambo ribongeremo imbaraga buri wese yongere yumve mwizindi imbaraga zo gukunda Yesu kurushaho zo kumukorera kurushaho zo guhaguruka. Iki ni igihe cyo guhaguruka tugahamya urukundo rw'Imana rwagaragariye muri Yesu Kristo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Aho niho duhagarara tukibera mu bugingo buhoraho. Bene data mwakoze gutega amatwi ijambo ry'Imana. Imana ibaha umugisha. Turashoje ariko nshoje mvuga ngo nta kintu na kimwe kizadutandukanya n'urukundo rw'Imana twaboneye muri Kristo Yesu ubwo yadupfiraga. Imana ibaha umugisha. Reka dusenge. Mana turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo ridukwiriye mu gihe nk'iki muri iyi minsi igaragara ko ya nyuma iminsi itoroshye iminsi igoye kuko Pawulo yabyanditse ko mu bihe bya nyuma hazabaho ibihe birushya ariko ntabwo biduteye ubwoba Mana kuko ijambo ryawe ritubwiye neza ko nta na kimwe gishobora kudutandukanya n'urukundo rwawe Mana ntacyo. Nta na kimwe kizadutandukanya n'urukundo rwawe. Utwambika imbaraga rero zo guhangana n'ibihe, utwambika imbaraga zo gusenga, utwambika imbaraga zo kugukorera, utwambika imbaraga zo kwizera, utwambika imbaraga zo kubikomeramo ibyo twiringiye. Mwami Yesu tubane nawe akaramata, nukwitwe muri wowe muri twebwe, kuko warabidusezeranije uvuga ngo ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Komeza kubana natwe rero, Yesu turwanirire, Yesu tuneshereze, uri mu ruhande rwacu turabizi. Nta mubisha tugomba gutinya. Niyo mpamvu dusabye mwami kugira ngo ukomeze kutwiyegereza no kutuneshereza no kuturwanira muri byose. Urakoze Kristo wera, urakoze kugiye gukora ibintu byo dusabye gukora Imana. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Amen.